Agaseke k'aya makuru tugapfunduriye mu mujyi wa Kigali ubwo abanyamakuru bajyaga imbere ya mudasobwa bakandika ubwo moto itwara abantu batatu yasesekaraga mu mujyi wa Kigali. Ni ibintu byashimishije abamotari cyane ubwo twahoranaga moto itwara umuntu umwe ndetse n'umushoferi ayitwaye bakaba babiri, ubwo moto itwara abagenzi babiri ndetse n'umumotari wa gatatu uyitwaye yasesekaraga mu mujyi wa Kigali. Ubwo byanejeje abantu benshi ubwo bashakaga kugenda ari babiri baganira bakabura uburyo babigenza, batega tagisi ikabahe ariko umumotari azajya batwara muri babiri rwose. Moto yasesekaye mu mujyi wa Kigali ikaba itwara abantu batatu, ikaba isakaye hejuru ugenda izuba ritakwica cyangwa imvura. Iyi moto ikaba ishobora kugenda ibirometero bingana 150 itarashiramo umuriro. Birumvikana rwose ko igiye kutwohereza ingendo muri umujyi wa Kigali. Iyi ni moto ushobora kugenda isakaye ahantu hose udashobora kunyagirwa cyangwa wicwa n'izuba. Ubwo benshi babangamirwa no kwambara kasike, iyi moto nibisaba ko wambara kasike kuko iteye nk'imodoka. Ni igisubizo rwose ku banyamujyi ndetse n'abaturarwanda ndetse muri rusange n'abatuye isi yose, kuko izi moto rwose biragaragara ko zazi igihe. Twavuga ko ari iterambere ubwo abanyamakuru bajyaga imbere ya mudasobwa bakandika bagereranya moto zari zisanzwe zikoresha esase ndetse n'izindi zaje zikoresha umuriro w'amashanyarazi. Hakaba hiyongereyeho moto itwara abantu batatu kandi nayo ikaba ikoresha amashanyarazi, ikaba ishobora kugenda ibirometero 150 itarashiramo umuriro. Birumvikana ko rwose iterambere rikomeje kugenda rizamuka. Ubwo umunyamakuru umwe yavugaga kuri iki kintu ngiye kusobanura, yagereranyije moto ya Saveniseke habesha abamotari badukaragaho muri umujyi wa Kigali, akagereranya na moto zindi zisanzwe mumenyereye muzi zikoreshwa cyane n'abashinwa nk'uko mubibona hano hari ibinyabiziga bitandukanye. Akagereranya n'izi moto zaje zikoresha umuriro w'amashanyarazi zizwi nka Sipiro. Ubwo yagereranyaga rwose agasanga iyi moto yaje itwara abantu batatu ikaba igenda ibirometero 150, ikaba irusha umuvuduko izi moto zisanzwe, ikaba izirusha umuvuduko ungana na 37%. Birumvikana ko rwose izi moto zaje ari igisubizo nkamwe nk'uko muyitegereza. Ni moto itwara abagenzi babiri ndetse n'umushoferi wa gatatu yitwaye. Ni moto yoroshye mu mahembe rwose, yoroheye uyitwaye kandi agenda arebera imbere rwose muri sikirindi ibirometero amaze kugenda. Bigaragarira buri wese rwose ko izi moto zaje ari igisubizo mu mujyi wa Kigali. Abamotari benshi barangaye baparika moto zabo baza kwimenyereza kugenda kuri izi moto bagiye gutangira gukoresha muri umujyi wa Kigali. Amakuru nagerageje kumenya nakuye ku mbuga zabo nkoranyambaga zitandukanye, izi moto zigiye kuzazitangwa abamotari bazikoreshe cyangwa se abashoferi bazikoreshe bazishyure gake gake bigendeye ku bushobozi buri wese afite. Bigaragara ko rwose zaje ari igisubizo ku bakeneye gutwara ndetse ari igisubizo kuri twe tuva ahantu tujya ahandi. Ibyo kandi iyi moto iteye n'imodoka, igira radiyo kandi inatera rivasi rwose ugasubira inyuma nta kibazo gihari. Ukuzi imodoka ishobora gusubira inyuma ikagenda nkaho uri kujya imbere, iyi moto nayo rwose utera rivasi. Kandi kirenze icyo umushoferi ayitwaye cyangwa se umumotari yambara umukandara mu gihe abagenzi nabo bambara umukandara nkaho uri mu modoka. Birumvikana ko rwose izi moto zije ari igisubizo cyane cyane mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko twe tuva ahantu tujya ahandi. Nk'uko mubibona abantu benshi bashungamiye baje kureba izi moto, cyane cyane abamotari bitegura gutangira kuzikaraga muri uyu mujyi wa Kigali batuvana ahantu batujyana ahandi. Buri wese araza bakamuha agahushya rwose ko gutwara iyi moto aho iminota mike ayimenyereza kugira ngo arebe koko nimba yayikoresha ntacyo bitwaye. Nk'uko namwe mubibona buri wese araharanira kwinjira muri iyi moto ngo ayitwareho yumve. Ni moto bigaragara ko rwose itatse ibishushanyo nyarwanda bikaragiyeho ingagi nyarwanda. Abanyamakuru ubwo bajyaga imbere ya mudasobwa bakandika bagerageje kugereranya izi moto uko muzizi za Saveniseke birirwa abamotari badukaragaho muri umujyi wa Kigali, ndetse n'izi moto za Ambasandi zaje zikoresha umuriro w'amashanyarazi, ndetse n'izi zindi za Sipiro zikoresha umuriro w'amashanyarazi, n'izi zindi musanzwe muzi zikoresha umuriro zikoresha esasi isanzwe. Ubwo batubwiraga aba banyamakuru bagereranyije bakabona ko umumotari ukoresha Saveniseke mu mujyi wa Kigali
Kigali ashobora kunywa litiro agakorera ibihumbi birenga 7, naho uwakoresheje batiri ya Sipiro akayifatira ku mafaranga ibihumbi 2 ashobora kuyivanamo ibihumbi 12, naho iyi moto nayo yaje itwara abantu 3 ishobora kunywa umuriro w'ibihumbi 2 ugakorera amafaranga arenga ibihumbi 28. byumvikane ko rwose izi moto zaje ari igisubizo ku bagenzi, tutibagiwe abazitwara nabo birumvikana ko bafite inyungu nyinshi. Ubwo batiri uyicaginga ku mafaranga ibihumbi 2 ukavanamo amafaranga arenze ibihumbi 28 y'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe Sipiro ikoresha umuriro w'amashanyarazi itwara abantu 2 ushobora kwicaginga ku mafaranga ibihumbi 2 ugakorera amafaranga atarenze ibihumbi 12. naho iya esase isanzwe ya Saveniseke ushobora gushyiramo litiro ya esase ugakorera amafaranga atarenze ibihumbi 7. byumvikane ko iyi moto aje ari igisubizo ku banyarwanda ndetse n'umutwazi wayo, ubwo izagirira inyungu uyitwara ikagirira inyungu n'abagenzi muri rusange, kuko ubwo umumotari yatwaraga umuntu umwe azajya atwara 2, ubwo 2 babaga bari mu rugendo rumwe umumotari agakora amakosa akabatendeka. Ubu ntibizongera kubaho kuko iyi moto yubahirije amategeko yo mu muhanda, yemerewe gutwara abantu 2 nta kibazo gihari. Igisubizo kandi abagenzi namwe mwahawe igisubizo ubwo umumotari yangaga kugutwarana n'umuzigo wawe utaremereye akavuga ko ari ikibazo polisi ishobora kumuhana kuko yatwaye umuzigo kuri moto. Iyi moto yaje ari igisubizo kuko ifite butu nk'iyi modoka uzajya ukenera kugendana umuzigo utaremereye cyane ugashyira muri iyi moto ifite butu akagutwaza umuzigo wawe rwose nta kibazo gihari kandi mukicara mutekanye. Mwabibonye rero twagereranyije moto zisanzwe zikora muri uyu mujyi wa Kigali, bigaragara ko rwose izi moto zaje ari igisubizo. Ni moto iteye nka rifani, abatazizi nk'uko muzireba imbere zanyu ziteye nka rifani, ariko ni moto itwara abantu 3 mu buryo bwujuje amategeko n'amabwiriza yo mu muhanda. Uyu mushoferi yemerewe gutwara abantu 2 nawe wa 3 nta kibazo gihari, kuko leta iba yamaze kubigenzura cyangwa se ubuyobozi bwo mu muhanda bwamaje kutabishidikanyaho, babona koko iyi moto yemereye gutwara abantu 3. Umunyamakuru umwe yashyize hejuru hararangurura agira ati ese izi moto ko zije ari igisubizo ikaba bitwara abantu 3, ese ubu ngubu nitwavuga ko taxi voiture zigiye guta agaciro? Ubwo wabaga uri kumwe na mugenzi wawe cyangwa se shere wawe musohokanye mukanga gutega moto kugira ngo mudatatana mugatega taxi voiture mu buryo bwo kugira ngo mugendere hamwe, ese izi moto nizije kuvundira abatagisimeni bakorera muri uyu mujyi wa Kigali? Nge nago nashidikanyije navuze ati oya, kuko uwakenera gutega taxi voiture n'ubundi yayitega, uwakenera gutega iyi moto nayo yayitega, kuko naho bitaniye uri kumwe na mugenzi wawe mwajyana. Nkuko mubibona iyi ni moto ikoresha umuriro w'amashanyarazi bayita Sipiro. Ubwo iriya moto nabasobanuriye ko itwara abantu 3 ishobora kugenda ibirometero 150, naho iyi ngiyi nayo ishobora kugenda ibirometero bitarenze 135, kandi ari Sipiro ikoresha umuriro w'amashanyarazi. Mu buryo bugaragara rero cyangwa bwumvikana bigaragara ko iyi moto itwara abantu 3 yaje ari igisubizo mu mujyi wa Kigali, aho ishobora kugenda ibirometero birenga 150 itarashyiramo umuriro ukigaraga ku mufariso wayo, ndetse ugikomeje gukaraga amahembe yayo rwose nta kibazo ufite. Bigaragarira amaso buri wese uri kureba iyi video, bigaragara abamotari benshi aho izi moto ziparitse ahazwi nko kuri RP zizatangirwa abazatangira kuzikoresha, niho navuga ko icyicaro cyazo babaye bazishyize. Abesha abamotari baba bahakubise uwakajwiga baje kwimenyereza gutwara iyi moto, rwose bazagera igihe cyo kuzikoresha bisa nkaho bayimenye neza. Nagerageje kwegera umwe mu bamotari nari mbonye bahavuye, ngerageza kumuganiriza ansobanurire ambwire uburyo yumvishe iriya moto itwara abantu 3. Byanangaje nuko ambwiye ari ibitangaza rwose yumvishe ni moto mu buryo yayitwaye agerageza kuyumva
kumva yumvishe ari mu buryo rwose buryoheye uyitwaye ndetse n'umugenzi aho yicaye akicara yegamye nk'uwicaye mu modoka isanzwe. Ubwo nakomeje ngerageza kugereranya moto abamotari benshi bakaraga muri uyu mujyi wa Kigali izwi nka Saveniseke, ngerageza no kwegera abamotari bakoresha izi moto z'imiriro muzi nka Sipiro, ngereranya umuvuduko iyi moto ya Sipiro igenderaho, ngereranya n'iyi moto isanzwe ikoresha esase ya Saveniseke, umuvuduko genderwaho w'izi moto zisanzwe, ngereranya n'iyi moto yaje itwara abantu batatu yasesekaye muri uyu mujyi wa Kigali, sanga nibinganya umuvuduko. Usibye kuba bitanganya umuvuduko, izi moto zisanzwe ibirometero zigenda yaba Saveniseke ikoresha esase ndetse na Sipiro ikoresha umuriro w'amashanyarazi, ibirometero zigenda nibingana n'iyi moto itwara abantu batatu yasesekaye muri uyu mujyi wa Kigali igenda. Bivugwa ko iyi moto itwara abantu batatu igenda ibirometero birenga 150 itarabushiramo umuriro, naho iyi Sipiro igenda ibirometero bingana n'138 ishizemo umuriro, naho esase nayo ikagenda ibirometero bingana n'128. Bigaragarira buri wese bikanumvwa na benshi mu matwi yabo, bigaragara bikanumvwa, byumvikana ko iyi moto yaje itwara abantu batatu ari igisubizo ku baturarwanda ndetse n'abagenzi bava ahantu bajya ahandi muri rusange. Nge mwakomeje kubana muri iki kiganiro, nitwa Bisigaho mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko kuri iyi moto yasesekaye mu mujyi wa Kigali itwara abantu batatu ziherereye kuri RP. Wowe ugeze bwa mbere kuri iyi YouTube channel utarakora subscribe, aka niko kanya ko gukanda subscribe kugira ngo buri kiganiro cyose gisohotse kuri iyi YouTube channel ujye ukibona 5 kuri 5. Yari Alex Motari kuri YouTube. Buri wese nakande subscribe, sharing kugira ngo dukomeze tuzamurane.